Uyu mutoza bitebye, ariko nza kugaruka ntekereza ko uyu mutoza arimo ashobora kuba yiyenza kugira ngo wenda yirukanwe, hanyuma ahabwe ibye, kuko ari imyaka 3 yasinye, avuga ati: "Nibankoraho ngewe nta kindi, FIFA irandengera, itegeko rirahari, bampereza ibyanjye." Ariko ikintu naje kwiga muri iyi match, naje kwiga, ndasesengura, nkora ubugororangingo, naje gusanga uyu mutoza bita Darko Nović, nari ngiye kurihindura ngo mwite irindi, ariko kambyihorere, nabamwubahutse. Ariko naje gusanga uyu mutoza, uretse no kuba atoza APR, uyu mutoza, reka mbabwize ukuri, nta yindi, umva, n'imirenge sinzi ko yamwemera. Mbega umutoza ko ariko abapampe mwaraduhemukiye we, abapampe mwaraduhemukiye. Ariko uyu mutoza muzamumbarize ashobore, ariko rero mu bantu bapima bazamupime nawe, ashobore kuba wenda hari ibindi bintu anywa, simbizi kabisa, ashobore kuba hari ibintu amira. Uyu mutoza ashobore kuba hari utuntu wenda yimirira bucece, cyangwa se ibyo bavuze kwa kundi waba usanga baba babetinze bagize iki, kuko biriya bihugu byose, biriya bihugu by'iwabo, niho hantu hari na kampani nyinshi z'amabetingi n'iki byose, kandi abantu benshi byagiye bibavugwaho. Kuko uyu mutoza sinumva ngewe uburyo ashobora kuza akavanga ikipe, akayivanga ku munota. Numiwe, numiwe. Nagiye kubona mbona match igiye gutangira, mbona uwitwa Ruboneka ari hanze, nkubitwa n'inkuba ya baba data we. Match zose zagiye ziduhuza na Rayon Sport, uyu mutaramu bita Ruboneka igihe cyose yagiye abanzamo yababazaga ikipe ya Rayon Sport. Ni ukuvuga ngo rero uyu mutoza wagira ngo baba pampe, ahubwo bantuza ba iyi Rayon Sport na komite nshyashya bari bamwegereye. Murebe neza, uyu mutoza ashobora kuba ari uw'abareyo. Aha niho batinyira abo bagacinya wa mugani, bashobore kuba bakina ikarita ndende, bakina za bwana, natwe turi aho dukubita za seti za bibi, twakina watatu ugasanga barakina wa yine, twakina wa pili ugasanga barakubita wa tatu, kuzamanuka kugera kuri nganda sisi gakandagira nganda tanu. Kuko ibi bintu njye simbyumva. Nyamara babariye njye iyi mitegurire yabo ishobore kuba uyu mutaramu baramugezeho bakamutegura, kuko ntushobora kumbwira umutoza ushobora kuza arahindura ikipe buri kanya, arajya gukina gutya, ubwoba bwaramwishe. Ariko abatoza nk'aba bava he bundi? Reka nkubwize ukuri, aba bapampe rwose, reka nkubwize ukuri, aba bapampe ikintu bakoze Imana izabiture. Mbega umutoza w'umuswa we! Uyu mutoza ni umuswa no ku cyumweru. Ndakubwiza ukuri, iyi timu ya APR ni timu ngewe wayima akambwira ati: "Taifa, ngo nuyitoze kuri iyi match ya Rayon Sport," iyi Rayon Sport ngewe nari kuyinyanyagiza ibitego, nanayinywa vibaya sana. Ariko umutoza ari aho arafindafinda ibintu, afite ubuntu bw'ubwoba, afite utuntu akora, Imisimburize ye ya masurubuni. None se umuntu niwe watangiye apanga nabi ikipe, agiye no gusimbuza asimbuza nabi, ikipe isigara nta mwataka ifite. Namwe mujye mundebera bya bindi byo kuza kwatsimba uwo bita Arsene atari umwanya we. Ariko ubundi aragenda ahindurira abantu, azana Ruboneka, bamushyize ku ruhande, bamucisha ku ruhande kuri 7. Ngewe narumiwe neza. Mbega umutoza w'umuswa mwoka byara! Nimurangiza murenganye mama Bizuru. Mama Bizuru se muramurenganya iki? Cyokora reka mbabwize ukuri, ari ibishoboka uyu mutoza yakwirukanwa, ari ibishoboka uyu mutoza yakwirukanwa, tukacana nawe zima, akagenda uko yaje. Ariko ubundi aba pampe bamukuye he? Ko nagiye kumva nkumva ngo bamuhawe ngo na team manager ngo w'ikipe ngo y'u Burundi, niba ari intamba mu rugamba. Namwe mujye munyumvira kweli, aba bapampe ibi bintu byose nibo bagomba kubibazwa. Aba bapampe batwiciye ikipe ku buryo bukomeye cyane. Umutoza ntiyumva, umutoza arahindura ikipe uko bukeye n'uko bwije. Umutoza murebe igihe ahamaze ntaramenya kubanza ikipe yibanzamo. Ni umuntu ugendera ku marangamutima, ni umuntu uko bukeye n'uko bwije ushobora kuza agahindura ibintu. Ikipe arimo aratobanga, niba agira ngo tumwirukane njyewe simbizi. Umuntu udashobora no gukoresha n'abakinnyi afite bahari. Abakinnyi baramwiyeretse, ibiki byose barahari, abashobora gukina kandi bakaba batsinda n'izo kipe za Rayon Sport barahari. Erega nubwo mwumva ubwo mutagira ngo yego birageze, ariko abakinnyi ikipe ya APR ifite, nta bano amakipe yose ntabwo wavuga ngo araturusha abakinnyi. Iyo Rayon Sports irakinisha bahise abana bahangaho ba Bugingo, mwumva hari abandi si ba Ombolenga Fitina, si ba Bugingo abo ngabo. He abandi ni bandi? Tuvugisha ukuri, si ba Aimable, si ba Sefu wabyibushye ufite igitambi, no kunanirwa gucenga Sefu agafata ikipe akayigundira. Ni bande bandi? Si abahajya abo ngabo mwumva, si bo bakinnyi. Abandi wavuga ngo ikipe ngo ifite ngo ni abahe? Ikipe za Rayon Sports wumva ngo yaciye ibintu ni bande? Ko ari umutoza mwiza gusa, ishobora kuba ifite Robertinho, akaza akaba yakora ibintu nk'ibyo n'ibyo ngibyo kubera experience wenda afite nawe iri aho akaba yagira. Ariko ni ukuvuga ngo mbega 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 Darko Novic we, ngiye kugushakira izina. Uyu nguyu namwitegereje n'izindi match dutsinda n'aha Nyagasani, n'izindi match dutsinda n'ubu ni hatari kweli, ni hatari. Nge numiwe. Nimurangiza ngo murenganye mama Bizuru, reka da, mwirenganye mama Bizuru. Nk'uko nabibabwiye rero, ikipe yacu ikeneye icyo bita msaada wa haraka haraka, msaada wa dharura, kuko niba atari ibyo ndakubwiza ukuri birakomeye. Icya mbere dukeneye abawinger, dukeneye abawinger. Itimu yacu ikeneye abawinger, ikeneye namba 7 hatari, igakenera namba 11 hatari, igakenera umwataka. Mbabwiza ukuri, biriya bya Mamadusi byo kugenda yigusha ari aho ariruka arasiga umupira, ni bya bindi byo kwiruka. Hari umukinnyi Rayon Sport yari ifite ngo yajyaga akina mu izamu, nyuma baza yari umunyezamu, baza kumushakira umwanya bamukinisha imbere, bitaga Kiboko. Kiboko yashyiragayo umupira, yarukaga akawusiga, akiruka akawuta, akagarukira nk'iri izamu akarirenga, yitwaga Kiboko. Mamadusi ni Kiboko wagiye araza, cyangwa se wa mukinnyi w'umunyatogo Rayon yageze kuzana bitaga ngo ni, bamwitaga ndi wa munyetogora, yaraje ari muri test, imipira arayigwira, barangije baramwirukana, Zekere ya Oziko. Ye baba data we, mbega Mamadusi uriya ngo ni uwa Kadafi. Ubwo nawe ngo yahaye kado APR, aramugura 30,000 by'amadolari, yamaze gukenyereraho amamiliyoni n'amamiliyoni. Ubwo nawe ngo arahanga duteye ikinya. Reba umuntu yatuzaniye, umuntu no gufunga baro ni ikibazo gikomeye cyane. Mwoka byara mwereka, mbabwize ukuri, twarahangitswe. Ariko hagati aho ngaho, icyihutirwa, bayobozi bacu murabibona, dukeneye nimero 7, dukeneye nimero 11, dukeneye umwata kuryana, kugira ngo byibura turebe ko twakwigobotora muri iki kibazo cyo guhera mu kwezi kwa mbere, turebe byibura ko hari igikombe kimwe twatwara aha ngaha. Bitari ibyo turakomerewe, tumerewe nabi. Murabibona, umutoza arimo arataba mu nama, umutoza ntiyumva, ntawe umubwira ngo yumve, yigize akamana, yigize iki. Ngira ngo ahangaha azi ko ari iwabo batoza bya bindi byo gukangara. Muri Afurika hano ugomba kubimenya ugaca bugufi. Niba umukinnyi atahaje yahatinze abandi, Rayon Sport yajyaga buri buke ngo match ibe, nimugoroba bajyaga bambuka igoma bakajya kuzana abo bita abantuza ba Karisa Kase na ba Jeremy n'aba Bogota Alabama. Match zabo mu gitondo bakaza bagatangira match kandi bagatsinda. N'aba batoza b'abazungu baza bafite amakode ngo umukinnyi ngo waje utinze ngo arajya kuri bench, ngo nubwo azagaragara mu kibuga. Kwa nini? Ibyo nibyo bababeshya, ibyo ni ibintu ngo biba za Burayi, biba hehe. Twagiye tubibona, abantu basaga imodoka bakajya kuzana abakinnyi kandi bagakina bagatsinda. Mbega umutoza! Reka nongere mbisubiremo, Mana yo mu ijuru we, njye nacitse morali, nagize gute? Uriya mutoza wacu ngo ni Darko Novic, nta nubwo yatoza umurenge ngo utsinde.